Yo, uretse nurara ndamusakuriza iri joro. Gute wongera kuvuza induru nk'iya ejo bundi? Dore dore. Sinyivuza wari uri Ko nawe wizihirwaga nabi. Warasakuje ngira ngo amabati gavuyeho. Dore byanda. Isoni nawe. Humura, ariko si iminsi yose si igiye kurangira. Wenda kuza. Ikibazo uyu Ariko uyu munsi ni uwanjye geregwa. Mbese nyine subizi ko ari wowe ugezweho? Nyine. Urebe ko nzongera kuva n'iwawe ku izina ry'Imana. Urebye agahu yagiraga, ntabwo nzongera kuva iwawe nubwo yateka ibuye rigasha. Undi si uriya muvuna muheto? Bunaramwa umva, ndi no kumureba, ndi no kumutekereza. Mu ziko ni ukuri kw'Imana. Ubu no kumutekereza biri kuntera iseseme. Sha umva, iri joro sha butinze kwira we. Ese mu kigeregwa? Icyo Ese uko atsindwa we? Ngahicara. Ibaze umwana aje agasanga turi muri Yego Gakwi. Akazi kari kugenda se kuri boss wawe? Kari kugenda? Mwese kuzi ko ari uwo muntu wacu urimo aho ngaho. Amabuye yaba ari yaraboneka. Ari kuboneka neza cyane. Kanze nkwereke gashaka abapagasi banjye, nze nkwereke sha. Uwo mubosi wigize akari akajyaho uyu munsi turabonana. Sha, umva Gakwi. Uwo mubosi reka nze nkwereke. Wowe pagasi. Yes sir. Cyangwa dukore akantu. Burya ababosi b'iki gihe bagiye kuzumirwa. Wumvise? Ndakumva. Reka nze nkwereke akantu nkore. Yes sir. Uriya mubosi wigize akari akajyahe. Umva. Kanze wirebere icyo gukora. Wowe uko wabuze. Amakuru. Bariya. Bariya nyine ni abakozi banjye nkoresha muri Kirombe. Muri Kirombe. Cyane rwose. Reka reka. Ahubwo se bosi wawe kiriya kirebe kigize akari akajya he? Ikizi. Kiriya cyawe nyine bosi wawe. Uramwita ikihebe mwa? We, mwateke cyane. Mwateke. Mbi nigendere mvanye mayayo.